Mango Fuji yakuzene telefoni ya matushe yitwa Keza Fuji smartphone iye noneho nirurangiza kukirimo WhatsApp, Facebook, Twitter, YouTube n'izindi programu za Google ishuri ibihumbi 36 bya internet ya mezi 12 tugwereze telefone kubuno kubuno. Kubindi bisobanuro wagana iduka rya Mango Fuji rikwegereye cyangwa ukaduhamagara kuri 2555 Mango Fuji truly 4G network. Ibihe byiza kuri mwese twongiye kubana uno munsi, ibihe byiza kuri mwese mudahwema kutwereka ko mudukunda umunsi ku munsi. Nizere ko mumeze neza, nizere ko ibyo murimo biri kugenda neza cyane. Ni Transit Line TV, amazina yanjye nitwa Samaza Bruce, ngomeza kandi mbifuriza kukomeza kugira intangiriro nziza z'umwaka wa 2022. Ndetse no gukomeza kugubwa neza n'ibiganiro ndetse n'amakuru tukugezaho umunsi ku munsi. Nizere ko mumeze neza cyane, nizere ko kandi turi bubane 5/5. Tuganira ku myidagaduro ndetse n'andi makuru ari kuvugwa hirya no hino mu binyamakuru. Mwabamenye muri bench, mwabakunze muri bench, bamenyekane cyane mu ndirimbo nka Away. Akaba ari nayo ndirimbo bahuriyemo ari babiri. Ni indirimbo yaciye agahigo, ni indirimbo mu gihe cyonyine cy'amezi 6 imajije kugira 3,000,000 z'abayirebye. Ibi ni ibintu bikomeye, utabyumva gutyo bavuga ati 3,000,000 ni ibintu bisanzwe. N'abahanzi bari bakizamuka, n'abahanzi twari tumenye mu gihe kitari kinini bakahita buzuza zino miliyoni zose, n'ibintu by'agaciro. Abo n'abandi ni Ariel Ways na Juno Kizigenza. Bahuza ari inshuti magara, ariko aka kanya ntibagicana uwaka. Ni ibintu byababaje abantu benshi, higanjemo abakunzi babo ndetse n'abakunzi b'umuziki nyarwanda muri rusange. Kuko ni couple yari majije kugera ku rwego rushimishije mu muziki wabo. Batangiye bagaragara bari gusomana, abantu batangira kwibaza impamvu nyinshi zitandukanye. Bamwe bati bari mu rukundo, abandi bati n'agatwiko n'ibindi byinshi. Banyiri ubwite bivugiye ko batari mu rukundo, ko badakundana, ahubwo ari aba best friends, abo nakwita inshuti magara. Hashize iminsi mikeya itageze no mu cyumweru, Ariel Ways na Juno badacana uwaka. Bamwe bati ni agatwiko, bamwe bati bari gupromoting indirimbo zabo, ibizwi nk'uburyo bukunzwe gukoreshwa na bamwe mu bahanzi b'ibyamamare mu buryo bwo gupromotinga cyangwa kuzamura umuziki wabo. Hakaba hari chat bagiranye zagiye hanze. Wakwibaza ati izi chat zagiye hanze gute, niki cyabiteye kugira ngo zijye hanze? Umuhanzi Juno Kizigenza yagiye ku rubuga rwe rwa Twitter atangira gutera amagambo ababaje, ari kuvuga Ariel Ways n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Ariel Ways ntiyatinjijemo, aramubwira ati ibi ngibi ukoze ngiye kukwereka ko nandukanye. Nibwo yahise afata ashyira hanze amafoto yerekana ibiganiro bagiye bagirana n'icyo bapfuye. Aho Ariel Ways yashinjaga Juno kumuca inyuma ndetse akamuca inyuma ku mu ex we, bivugwa ko ari umu diaspora. Ndetse si nibyo gusa, Ariel Ways yashinjaga Juno Kizigenza kumubeshya cyane ko nagiye na kimwe ajya bumunyakuri. Juno nawe akakomeza amubwira ko atari byo, yiregura ko atari byo. Ni ikiganiro bagiranye, ni ikiganiro n'amafoto muri kugenda mubona, amafoto arimo gutukana, amafoto arimo
uburakari bwinshi. Ku ruhande rw'abahanzi bombi nta kindi kintu barongera kubivugaho, nta kindi kintu barongera gutangaza ku mubano wabo ndetse n'uko bameranye muri aka kanya. Ibindi busibye kuba hagati yabo batameranye neza bababaye, ni ibintu biri no kubagiraho ingaruka zikomeye. Tuvuze wenda ngo ku muhanzi Juno Kizigenza, amaze iminsi hagaragaye amafoto ari guterana amagambo n'uwo twakwita umufana we. Aho umufana yateye comment ku ifoto ye agira ati, ninde suzongera kureba indirimbo zawe uri sutwa gutyo. Juno nawe akibyumva byamuteye umujinya, niko nabivuga, amusubiza mu magambo yuzuyemo agahinda n'umujinya agira ati, I have an endless number of fans and followers. Ibi bikaba bishatse kuvuga mu rurimi rw'Ikinyarwanda ati, mfite umubare munini w'abafana ndetse n'abankurikirana. Ibi ngibi ubisesenguye neza, Juno yabivuze ababaye. Ariko nyuma yo kubivuga ababaye, abantu ntibabifashe neza, abantu ntibabifashe kimwe. Abenshi mu bakunzi ba Juno bagiye babigarukaho, bavuga ko bitari bikwiye ko avuga ariya magambo, ko ari amagambo yo kwishongora ku bafana be kandi atari byo. Kugeza na n'ubu nta kintu kindi Juno arabivugaho, ariko usesenguye neza kuvuga ngo mfite umubare munini w'abafana ndetse n'abankurikirana abazwi nk'aba followers. Na magambo usobanuye neza ni nko kuvuga ngo wowe uri kuvuga utyo uramutse utankurikiranye mfite abantu benshi bankurikirana. Abenshi mu bakunzi ba Juno nabo ntibabivuzeho rumwe nk'uko mbibabwiye, ariko ibyo muri aka kanya Juno nacyo na kimwe arabivugaho nk'uko nari mbivuze. Ese wowe ku ruhande rw'ubona ari iki cyatumye Juno abivuga kuriya? Ese ubona byari bikwiye ko abigenza kuriya? Ese ubona byari bikwiye ko abwira uwo nakwita nk'umufana we kuriya? Ese wowe wabyakiriye ute udukurikiye muri kano kanya? Dusubiye hejuru gato, ni kenshi cyane abahanzi bakundana byagiye byumvikana ko bashwanye ejo bagarutse, ejo bashwanye, ejo bagarutse. Ese ubona ubibona gute kuba urukundo rw'abastari rutaramba? No mu gihe barambanye ugasanga bahora muri twatandukanye twasubiranye, ugasanga nibyo bahoramo. Akaba ari ibintu bitagaragara neza cyane, yaba muri industry nyarwanda cyangwa hirya no hino. Ni updates nzakomeza kugenda nkugezaho kuri iyi nkuru, ni byinshi uzakomeza kugenda umenya kuri iyi nkuru. Wibutsa ko iyi ari Transit Line, naho nge nari Samaza Bruce. Nshimira buri umwe twabanaga muri iki kiganiro, nshimira buri umwe twabanye guhera ku ntangiriro z'ikiganiro kugeza ku musozo wacyo. Tuzakomeza kugenda tubana mu makuru agiye atandukanye. Icyo usabwa nk'inkunga ikomeye ni ugukora subscribe, share, kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza cyane. Ikiganiro cyo nakagaruka, turabakunda cyane, muri abagaciro, naho ubutaha. See you, ciao ciao.